Imana yambwiye ngo nawe hari igihe ugiye kuzageramo kigusaba kwibutsa Imana ibintu waba warakoze kigusaba kwibutsa Imana imirimo wakoze ese wowe uzibutsa iki Imana nugera muri icyo gihe mu ruganda n'umupasiteri turimo turabarokore batatu ariko mwumva ihurizo bampaye abantu baho bampaye amahurizo abiri bambaza ikintu cya mbere barambwira ati ariko nk'ubu tugeze umunsi w'imperu ku munsi w'imperu pasite tugasanga kunywa inzoga bitari icya koko ubu ngubu watureba ute mu maso koko ubu ngubu twaranyweye kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu tukarangiza ukwezi tukarangiza imyaka wowe utarigeze usomaho na gatoya utaranahumuriwe na gatoya koko ubu ngubu twarebana gute bakambwira ati pasite nk'ubu turamutse tugeze ku munsi w'imperu tugasanga turi ku murongo umwe n'abantu bagikuzimu nawe urimo kandi mu ruganda baratubwirizaga kandi twatahanaga inzoga wowe ukanga kuzitahana kandi twasomaga wowe ukanga gusomaho twajyana hari ahantu urimo kuvuga ngo iki muri twebwe bampa iryo hurizo koko nkahita ntekereza ariko nkahita ndushaho kuvuga ngo mwami Yesu igihugu cyiza kiradutegereje mu ijuru kizicarwamo n'abatowe na Yesu nshatse kugukurikira buri munsi mwami Yesu mu gihe cy'umunsi nezero ndetse no mu mubaba ubwo rero ubwo watubagirije tuje tugukurikire tuzi rwose kuri hafi yoku tugeza mu ijuru gatatu mu gihe hagize icyaza kikanesha inzira yawe cyangwa se cyangwa kikanemerera sunashimwe iyi ndirimbo ndayikunda cyane ndashima Imana ko ndi hano reka manze ntange ntashyo njya nkunda kubyibagirwa mfite ntacyo zaho maze iminsi ngenda mvuga Imana narindi mu rurembo rwa Rubavu muri paruwasi imwe barambwiye ngo mbasuhuze yarubona narindi mu majyepfo mu karere ka Gisagara muri paruwasi ya Save nagenze ku midugudu yaho umudugudu wa Save umudugudu wa Kinteko umudugudu wa Zivu n'umudugudu wa Munazi barambwiye ngo mbasuhuze ku mudugudu wacu barambwiye ngo mbasuhuze no muri korali mbamo bambwiye ngo mbasuhuze no mu rugo iwanjye bambwiye ngo mbasuhuze nizo ntashyo mfite muzakire nari mvuze ngo ndashima Imana ko ingejeje kuri iyi tariki mpumeye ku mwuka w'abazimu abantu bafite amashimwe yuko baba bageze mu kwezi kwa munani ba bahumeye ku mwuka w'abazima nibamfashe batere haleluya ukwezi
kwezi kwa gatandatu kwajanye abantu ukwezi kwa gatandatu kwajanye abantu ukwezi kwa karindwi kujyana abantu nsigara mvuga ngo ni nge usigaje kugenda nabwiraga abaririmbyi ngo ni nge usigaje kugenda nkabwira bo ku mudugudu ngo ni nge usigaje kugenda kuko nabonaga abantu w'inshuti zanjye magara nabonaga abantu bo mu muryango nabonaga abantu batandukanye ukwezi kwa gatandatu kubajyanye n'ukwezi kwa karindwi ejo bundi kuwa mbere twari mu rugo haba impanuka nagiye gusenga mu cyumweru cyashize Imana irambwira ngo inkuyeho urupfu Imana irambwira ngo inkuyeho urupfu abantu baramamagara barambwira ngo Imana inkuyeho urupfu abantu turi ku rusengero muri Efesi Imana irambwira ngo inkuyeho urupfu kuwa mbere mu gitondo nka saa 11 na 40 ngiye kujya ku kazi fata telefone nyikuramo batiri fashe batiri iraturika ibastinga nk'igisasu kuburyo abantu bahuruye irabastinga ihitizana umuriro ihitufata ibintu byo mu cyumba ufata imyenda itangira kwaka ntangira kuzimya n'abantu bahuruye nyine kubera bumvisha ikintu gituritse igiye ndimo kuzimya hacaho nk'iminota nk'icumi mbona umuriro urarekeye nshima Imana ko njyewe na madamu twari mu cyumba nta n'umwe wavuye mu mubiri Imana nishimwe Imana nishimwe Imana nishimwe Imana yantumye kubabwira ibintu nka bibiri ngiye kuvugira mu ijambo ryayo nindangiza ndashaka kubabwira aho ubuhamya gatoya bujyanye n'ijambo sinzi ukuntu bwanjemo ntago njya nkunda kubutanga ariko byanjemo Yesu nashimwe Yesu nashimwe reka dufatanye ijambo ry'Imana riri muri Luka ibice 16 umurongo wa 19 ni page 88 mu isezerano rishya Luka 16 umurongo wa 19 kugeza kuri 31 turasoma amagambo maremare ariko ntago turi buyatindeho nahageze Luka 16 umurongo wa 19 kugeza kuri 31 haravuze ngo umugani w'umutunzi n'umukene hariho umutunzi wambaraga imyenda y'imihengeri n'ibitare byiza iminsi yose agahora adamaraye kandi hariho n'umukene witwaga Lazaro wahoraga aryamye ku muryango w'uwo mukire umubiri we wuzuyeho ibisebe imbwa nazo zarazaga zikamurigata mu bisebe kandi yifuzaga guhazwa n'ubuvungukira buva ku meza y'umutunzi bukeye umukene arapfa abamarayika bamujyana mu gituza cya Aburahamu n'umutunzi nawe arapfa arahamwa ageze ikuzimu arababazwa cyane yubuye amaso areba Aburahamu ari kure na Lazaro ari mu gituza cye arataka ati Aburahamu sogokuru mbabarira wohereze Lazaro akoze isonga y'urutoki rwe mutuzi anonkangirize ku rurimi kuko mbabazwa n'uyu muriro Aburahamu aramubwira ati mwana wanjye ibuka yuko wahawe ibyiza byawe ukiriho Lazaro nawe yahawe ibibi none aguwe neza hano naho we urababazwa cyane kandi uretse nibyo dore hariho umworera munini bikabije hagati yacu namwe washyiriweho kugira ngo abashaka kuva hano kuzaho muri batabibasha kandi n'abavaho batagera hano nawe ati ndakwinginze sogokuru ngo nibura umwohereze kwa data kuko mfite bene data batanu ababurire ngo nabo batazaza ahantu ho kubabarizwa cyane Aburahamu aramubwira ati bafite Mose n'abahanuzi babumvire nawe ati oya sogokuru Aburahamu ahubwo nihagira uzuka akabasanga bazihana aramubwira ati nibatumvira Mose n'abahanuzi nibakwemera naho umuntu yazuka amen reka dusome irindi jambo riri mu gitabo cya mbere cy'abami ibice bibiri umurongo wa 26 gitabo cya mbere cy'abami ibice bibiri umurongo wa 26 ni page 321 ndasoma nihuta kubera ko dufite igihe gitoya tukibyajemo ibintu byinshi twakunguka ibice bibiri gitabo cya mbere cy'abami ibice bibiri umurongo wa 26 haravuze ngo kandi umwami abwira Abiyatari umutambyi ati hoshi igendere wigire Anatoti mu gikingi cyawe
kuko ari ukwiriye gupfa ariko sindi bukwice muri iki gihe kuko wajya guheka isanduka y'Uwiteka Imana imbere y'umukambwe wanjye Dawidi kandi kuko waboranaga nawe mu byamubabaje byose Mana ishimwe Yesu nashimwe nababwiye ngo turasoma ijambo niturangiza njye mu buhamya gatoya niturangiza tunabisengere kuko numvisha ari byo natumwe kuri mwebwe kandi Imana yantumye kuri mwebwe kandi nimuba amaso tukumvira tuzarya ibyiza byo mu gihugu abaje nyuma nitwa Jean Paul Ngabo nziza ndi umugabo mfite umudamu n'abana batatu sengera Kacyiru ku mudugudu wa Meridie cyangwa itorero rya Meridie niko mbere ryitwaga uburyitwa itorero rya Kabare ni muri paruwasi urano mudugudu wegereye ibitaro bya Rwafu ari cyangwa se urukiko turi munsi y'urukiko rw'ikirenga ndi umudiyakoni ndi umuyobozi w'abagabo ubwo ndi minisitiri w'abagabo mu mvugo z'iki gihe ndi umuyobozi wa korali yawe ya kabiri nababwiye ngo ngiye kubabwira ubuhamya nkunda abantu baza gusenga kuko iyo umuntu aje gusenga yumva amakuru abandi batakumva iyo umuntu aje gusenga ahabwa imbere hazaza ariko abandi batabizi iyo umuntu aje gusenga hari ibanga agirana n'Imana akagenda mu nzira afite ikintu Imana yamubwiye cyangwa se afite ikintu Imana yamuhaye gukora abandi batazi iyo umuntu yaje gusenga hari ikintu aba yaje gushaka akenshi aba yaje kuganira n'Imana ariko hari n'ikindi aba yaje gushaka iyo umuntu yaje mu rusengero iyo umuntu yihinnye mu butayu iyo umuntu agiye ku misozi iyo umuntu agiye mu buvumo aho hose aba agiye gushaka Imana ariko yahagera hari ukuntu aganira n'Imana nanjye nagiye gusenga ubwo natangiye ubuhamya kandi nanjye nagiye gusenga nababwiye ko ndi umuyobozi wa korali ndi umuyobozi wa korali kuva muri 2009 njyafata abaririmbyi banjye nkafata nka batanu tukajya gusenga kugira ngo twumve icyo Imana ivuga ku murimo w'Imana cyangwa se twumve icyo Imana ivuga ku itorero cyangwa twumve icyo Imana ivuga ku ngo zacu nazo tukazisengera cyangwa twumve icyo Imana ivuga ku gihugu tujya gusenga nafasha abaririmbyi nka bane tujya gusenga dufata umusaza umwe w'umuhanuzi tujyana ahantu ku musozi tujya gusenga abaririmbyi Yesu nashimwe mujye mukunda gusenga tugeze ku musozi dutangira gusenga tugejeje nka saa munani Imana itangira kunyura muri wa musaza itangira kutubwira itangira gutanga amasezerano igera ku muririmbyi wa mbere nari najyanye yari umusore yari ari mu bihe bibi amaze igihe bamwibye moto ebyiri yari afite nta kintu asigayeho Imana inamubwira ngo ndi se w'imfubyi Imana inamubwira ngo nzakugirira neza Imana inamubwira ngo nzakubakira Imana inamubwira ngo nzaguha urugo rwiza kandi nzagukorera uko abantu bose bazatangara imubwira gutyo igera ku mubyeyi iwundi twa turi kumwe ni umubyeyi munini tubana muri korali imugera iramubwira ngo nawe nzakugirira neza nzaguha buzukuru nzaguha imibereho iramubwira ngo nguhaye akazi kazagutunga Imana iramubwira ngo nguhaye ubutunzi uwahero wa kabiri igera ku wa gatatu yari undi mubyeyi dufite umukire muri korali hari abantu bafite amafaranga imugeze iramubwira ngo ndakuzi ndagusobanukiwe ndagukunda cyane iramubwira ngo nguhaye ubutunzi igeze aho hantu ngo nguhaye ubutunzi kandi nzi ko ari umutunzi ndavuga ntari kuno muntu ntatangiye kuvangirwa kubera ko atamuzi wenda arabona ukuntu yambaye akabona Imana igiye kumugira neza ariko ndavuga ngo reka ntegereze icyo Imana ikomeza kuvuga iramubwira ngo nguhaye ubutunzi iramubwira ngo nguhaye alimentation igeze aho hantu ntangira kwibaza uwo muntu yari afite alimentation kandi n'ubundi ikomeye ndavuga ino umuntu ashobora kuba yavangiye nk'umuyobozi mpita mpaguruka ntangira kugendagenda nyine kugira ngo ndebe ko niba yanavangiwe wenda rezo yacika ariko numva atangiye gukomeza Imana iramubwira ngo nguhaye alimentation ngo kandi nubwo abantu barimo kwibaza ko ufite alimentation mwongeye iyindi alimentation ndavuga ino umuntu ntago yavangiwe noneho ubwo numvaga ko nibibwiye uwo muhungu wa mbere kavuga ko imubwiye imibereho imuhaye ibyo byose ikagera kuri uwo mubyeyi ikamubwira ko imuhaye amafaranga ikagera kuri uwo nguwo wa gatatu ikamubwira ko imuhaye alimentation ningeraho njyewe nk'umuyobozi wajyanye nabo nka perezida wajyanye nabo njyewe irahita imimodoka cyangwa ima etaje njyewe irahita imimodoka cyangwa ima etaje ntangira kwishyira mu myanya ingezeho rero mureke nkumve ingezeho araza amfataho ahantu tuhatinde tuhumve kuko niho hakubiye iri jambo
ngezeho irambwira ngo wowe ugiye guhura n'ikintu gikomeye cyane ku itorero bazakuvuga n'umuntu utazi kuvuga wese azakuvuga n'umwana azakuvuga ugiye guhura n'ikintu gikomeye umuntu wese wo ku rusengero azakuvuga amarira aragwa ngenga amarira mbura icyo nakora ndazenguruka mbura icyo nakora mitamfukama ndababwira ngo musabire imbaraga zo kugira ngo iki gihe nikiza imana izame kwatambuka gitwaye n'ubuhamya burebura ariko ndagenda mvuga ko gakya kugira ngo iminota itatu twaye tuvuye aho ngaho tugera ku rusengero dukomeza umurimo ariko mpita ntekereza nk'umwana w'umuntu ndavuga ngo ubwo ndi umuyobozi wa korali nkaba ndi umudiyakoni ku rusengero nkaba ndi umuyobozi gutya nta kindi kintu nzahura nacyo nzagwa mu cyaha cy'ubusambanyi nk'umwana w'umuntu niko nahise niyumvisha nzagwa mu cyaha cy'ubusambanyi nicyo abarokore bazavuga bakazajya bashushanya ngo Jean Paul wicaraga hariya Jean Paul wari umuyobozi wa korali Jean Paul gutya na gutya ntabwo mu muzi ndavuga ni nta kindi abantu bazavuga nicyo ngicyo hari ikindi wowe watekereza ndavuga ngo nta kindi abantu bazavuga nta kindi abarokore bazavuga ni icyo ngicyo nakoraga ahantu nkorera umuntu ukomeye cyane nkora ahantu kuri sitasiyo iyo sitasiyo twakoraga imibare buri munsi ndibuze kuhagera noneho twari mu kwezi kwa munani Imana itubwira ibyo ngibi tugera mu kwezi kwa cyenda wa muhungu Imana ibimuhaye akazi imuhaye akazi umuntu wamuhaye imodoka ngo amutwarire amuga ngo yigumane uzajya ugenda unyishyura ayo ushaka kuzageza imyaka ibiri wowe uzayunyishyuye imodoka uzayigumane ubwo amasezerano yo yari atangiye gusohoza nyuma yaje no kumukorera ubukwe imwubakira inzu wa mubyeyi yabwiye akazi munini ihita imuha akazi abakobwa be babiri bahita bashaka igeze kuri wa mumama mu kwezi kwa cumi na kumwe mu matariki ya mbere hari umuntu wacuruzaga alimentation hakurya yiwe ahita ahura n'ibihombo uwo muntu yafashe ramberi baza kumwishyuza bigeze kure ahita atoroka atorotse umudamu we ahita avuga ati nta handi nakura amafaranga araza yegera wa muntu aramuga ati wambabariye iyi alimentation ukayigumana ukazajya ugenda uduha make makeya wenda tukabona ayo tuzagenda twishyura abantu barabibarana agenda baha make makeya kugeza igihe ayimariyemo ubwo yari mwongeye alimentation ya kabiri ni njyewe rero wari ukurikiye kugira ngo nanjye ibyanjye bisohore mu kwezi kwa cumi na kumwe itariki eshatu wa musaza araza arambwira ngo senga kuko cya kintu kiraba muri uku kwezi nari nsigaye nza muri repetisiyo twatangira kurepeta tugasoza repetisiyo twagera mu gihe cy'amatangazo narangiza gutanga amatangazo nkahita abwira umuririmbyi ngo senga kugira ngo cya kindi ntazakigwamo nari nakoze natanga tanzani hose namubwira ngo senga iwanjye hari nka metero eshanu kugira ngo ngere ku rusengero namubwira ngo senga igihe barimo guhumiriza basenga nkahita ngenda bagasoza gusenga ndi mu rugo kugira ngo hatagira n'umuririmbyi umbwira ngo afite ikibazo wenda tukaganira w'umudamu cyangwa w'umukobwa nkaza gushiduka tuguye mu cyaha iteraniro ryarangira ku cyumweru nkajya bakavuga ngo aheza mu ijuru bakajya gusenga basoza ngiye ndi mu rugo kugira ngo ntazagira aho mpurira nacyo nava ku kazi nkahita mpamagara madamu wenda akansaba ku kazi tugahita tujyana kugira tugerane mu rugo kugira ngo ntazahura nacyo ambwiye rero ngo kiraba muri uku kwezi ntangira noneho kuvuga ngo ntabwo njya muri repetisiyo nta nubwo nzajya gusenga nzajya nguma mu rugo mve mu rugo njya ku kazi mve ku kazi nzanye na madamu ngere mu rugo tariki esheshatu z'ukwezi kwa cumi na kumwe wa musaza ahita azansanga ku kazi arambwira ngo imana yambwiye ngo cya kintu kiraba uyu munsi kandi imana yambujije kukuva iruhande hari abantu bakorana n'imana hari abantu bakibanye n'imana yesu nashimwe tube hafi dukorane n'imana tube hafi tubane n'imana arambwira ngo imana yambujije kukuva iruhande byari bibaye nka saa yine saa sita njya mu mibare nk'uko byari bisanzwe mvuga ngo wenda ndi butahe bigeze saa munani tujya mu mibare tugiye mu mibare nk'uko byari bimeze muri sitasiyo nsanga ndimo ndahomba miliyoni eshatu n'ibihumbi magana cyenda na mirongo ingana kandi twabaraga buri mwanya ubwo nari mbaze saa yine izo saa za saa munani nsanga ndimo ndahomba miliyoni eshatu n'ibihumbi magana atatu na mirongo icyenda na bingana kandi nakoreraga umuntu w'umugome ku giti cye yari umugome n'abakozi babizi twari dukoranye imyaka icyenda murumva nari muzi ndavuga nta kindi cya kintu ni iki ngiki
mitahamagara wa musaza ndamubwira ni iki ngiki mpamagara abandi bagenzi banje babajera baraza turabara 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 dusanga ari 3,900,000 ingahe nta n'ibihumbi mfite nari mfite nge ubwanjye 15,000 imbere n'inyuma mbona nta n'ikintu namwishyura umuyobozi mukuru ahita ahamagara ahamagaye boss aramubwira ngo ni ngende bamfungire muri biro ye ahandi yari iri ngo kugeza yari buzire ndavuga nti naza aranyica nanamfunga arangira ikimuga nta kundi ngira wa musazi ni mugende mujye gusenga aragenda bajya gusenga ariko bari mu gusenga ngo Imana ibereka mfungiye ahantu ihita ifungura umuryango ihita inyuzamo ngo ni ngende kwahereye saa 10 bahamagara boss ngo nabanguke tujye muri iyo mibare ntiyaza Imana yafunze telefoni abandi bakamuhamagara bakamubona saa 11 saa 12 saa 1 saa 2 saa 3 byari bigiye kugera saa 3 abandi bayobozi arambwira ati reka twitahire tuzaze ejo mu gitondo nari mbonye akanzu ko kunyuramo kandi kubera ukuntu nari muzi numvaga rwose nubwo ndumburo ko ari nubwo ndi iki ntari bugumaho ha nigira inama zo gutoroka igihugu fata umwanzuro wo kugenda ngi Burundi tuvuye aho ngaho nsanga mugenzi wanjye twakoranaga namubwira nafashe umwanzuro wo kugenda mwumve inama yangiri nafashe umwanzuro wo kugenda arambwira ati Jean Paul uri inshuti yanjye wambabariye kugiye kugenda waje kukaza ugatera amafaranga niyo wafata nka miliyoni nka 10 na zingahe nanjye ndaguha impapuro zivunja amafaranga uzisigira umudamu wawe ugiye imahanga nugenda nugerayo aya mafaranga wenda zakugira akamaro n'umudamu wawe azamugira akamaro ntiyarangira inama nziza nk'inshuti yanjye yarangira inama nziza arambwira ati uze uterura amafaranga ufite uburenganzira cyari umukozi ufite uburenganzira bwo kuza ugaterura amafaranga uzutera amafaranga nka miliyoni 10 na zingahe ufate n'impapuro mvunjwa faranga amabo nuza nugenda uyasigira umudamu tuzavunjamo amafaranga tuzamuvunja amafaranga numva ngiri inama nziza nk'umuntu twabanye kandi w'umurokore kandi w'inshuti yanjye magara numva ngiri inama nziza umutima urabyakira ariko ndi mu nzira ndimo kuza njya mu rugo kugira ngo menyeshe umudamu ibyabaye ntago nari nigeze mumenyesha ngeze mu nzira numva ikintu kiraje numva hari ikinyorososhe hari kimvuye ku mutwe numva ijwi riraje rirambwiye ngo kugiye kugenda nuramukupfukamye usenga uzajya uvuga ngo iki kugiye uri umurokore kandi kugiye uri umwere nuterura aya mafaranga uzajya usenga uvuga ngo iki birwanira mu mutima wanjye mitafata telefoni mpamagara wa muhungu ndamubwira ni warungira inama nziza wari inshuti yanjye inama warungira ariyo nk'umwana w'umuntu ariko ni ukuri Imana irabimbujije umutima wanjye urambwiye ngo ningende ndi umwe nawe urabizeye amafaranga ntayo nigeze rye umutima wanjye urambwiye ngo ningende ndi umwe ningerayo nimpamagara Imana izanyumva kandi ibi ni Imana yabivuzeho nimpamagara Imana ndi umwe Imana izanyumva Yesu ntashimwe ngera mu rugo ni birebire mbwira umudamu ndabimutekereza nta nzi ko atari bubyemere ariko aranyemera nari mfite uruhinja rwo y'amezi ane aremera nari mfite 15,000 imbere n'inyuma musigira 5,000 kuko nagomba gukora itike y'10,000 ndamubwira ngo Imana nakoreye izagutungane n'abana bawe uko ari 3 kandi Imana nakoreye izabane nawe izakugire neza nange izandinde nayo magambo namubwiye mpita ntoroka ndagenda ngeze hanze abantu batangira kuza kuri boss ubwo yaraje kunshaka arambura baza kuri boss naracurujwe cyane baza kuri boss umwe akaza ngo ngiye namufashe mpereze 200,000 mu kuzani akayamuha akagenda ntagaruke undi akaza ati ngiye namufashe Jean Paul namushyize ku murenge ngo ino tugende banzuma amafaranga yo guha za daso ziri akamuhereza 100,000 babahaye amafaranga agera nko mu 500,000 barimo gutanga ubwo ngo ngiye urimo gucuruza ubwo kwari ngombwa ko abantu bandiraho nabo byari ngombwa ko abantu bandiraho abantu bakavuga gutyo kandi nibereye Burundi noneho nashaka kuvuga hehe handi Imana yambwiye ngo abantu bazavuga abarokore baravuze ariko ntago mwebwe muvuga abarokore biwacu baravuze abaririmbyi baravuga havamo umuririmbyi umwe wari inshuti yanjye magara ajya ku kazi no ku kazi bari babizi ko ari inshuti yanjye magara arababwira ati amafaranga yarayateruye ahubwo yanajyanye andi aravuga ati imodoka dufite iya runaka ya Theo imodoka ya murengezi avuga imodoka eshatu ati ni za Jean Paul n'abagabo bazisinyeho ngewe nazisinyeho mu bagabo kandi nta n'ipine ry'imodoka ngira
aravuga ati na moto ebyiri barunaka batwara ni za Jean Paul njyewe nasinye mu bagabo nimubizi se ko nishuti nasinye mu bagabo abandi bakagenda ati Jean Paul atere miliyoni 30 abandi bakagenda atere 15 abandi bakagenda atere miliyoni 20 abantu baravuga baravuga harimo igihe kirekire namaze amezi atandatu wa musaza ahitamo amagara mu kwezi kwa gatanu 2015 arambwaga ngo Imana yambwiye ngo ngwino mu Rwanda cya kibazo cyawe kirarangira ninya kuza mu Rwanda ndavuga nti ninza baramfata ndimo ndashakira ninagera ku mupaka nkiteza barahita bamfata arambwira ngo ngwino Imana yambwiye ngo ngwino ube mu rugo iwawe Imana irakirangiza ndaza nza mu rugo nta muntu n'umubizi ngeze mu rwa musaza za kundeba turasenga Imana iravuga ngo muri iki cyumweru ndakirangije haciye iminsi nk'ibiri numva umuririmbyi wanjye yagiye kwa muganga kuko nakundaga abaririmbyi wanjye cyane njya kwa muganga ngiye kumusura kandi ubwo ngo narashakishwaga ariko njya kwa muganga kumusura sinzi uko rubyanjemo nigera kwa bya Imana umuntu aramfata ngo urashakishwa dore ndi umupolisi arambwira ngo rero tugende imbere Imana yarambwiye ngo nibutse icyuma waguze mu nzu yanjye nari narafashe gitari ndayiguranyiza na musenyo ngo izagicuranga icurangire umurimo w'Imana Imana irambwira ngo nibutse gitari waguze nibutse icyuma waguze mu nzu yanjye ndagutabaye abantu bose barabibonye ndagutabaye tuva gusenga twavuye gusenga nko kwa kabiri wa mugabo kwa gatatu ajya mu nama yari umushoramari ageze mu nama ahura na boss wanjye barimo kuganira amubwira ngo hari umwana mugenzi wanjye watorotse kandi yaragukoraga yagiye hanze ari Burundi wambabariye ukamugira impuwa akaza amafaranga tukayabara tukazajya tugenda tuyishyura aramubwira ngo mubwire yizire nta kibazo rwose naze abonane n'abagenzi babari iyo mibare muzajya mugenda muyanyishyura wa mugabo arabimbwira ko ndavugira inama yari yo kugira ngo amfate ahita amuhamagara turi kumwe aramubwira ngo si ngombwa ko tunabona nangwe ejo azaze ku kazi babikemure tugeze ku kazi rero sanga zari miliyoni 3,900,000 ingahe tugiye mu mibare twayibaze guhera saa yine kugeza saa munani na none dusanga ni 350,000 twebwe twabaraga miliyoni 3,900,000 ingahe twanyuze mu nzira zose twashakishije ariko ubwo kwari ukugira ngo rya sezerano ryanjye risohore dusanga uwo munsi ni 350,000 amafaranga nagombaga kwishyura amezi angahe ako kanya bagenzi banjye cyangwa se abari bayoboye barambwe bati igihe umaze cyangwa se imyaka mukore irahagize amafaranga nimwigendere nimuzanayishyure kubera yuko imyaka wari umukore ni myinshi cyane barambaza bati dusubire mu kazi ndavuga nti oya ntago nagasubiramo n'ubanyaburebure rero narimbabwiye ngo Imana yaravuze ngo inyibukiye ku cyuma naguze mu nzu yayo Imana yambwiye ngo Imana yantumye ngo mbabwire buri wese ashaka umurimo uzamurokora mu gihe tugiye kugeramo ntazi buri wese yishakira imirimo izamurokora mu gihe tugiye kugeramo njyewe ntazi twasomye ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo iki reka mere kurya kabiri ryatubwiye ngo kandi umwami abwira Abiyatari umutambyi ati hoshe igendere wari ukwiriye gupfa ariko sindi bukwice muri iki gihe kuko nibutse nibutse yuko wahekaga isanduka y'Uwiteka Imana imbere y'umukambwe wanjye Dawidi kandi aravuga ngo nibutse yuko iyo yababaraga nawe wababaranaga nawe Abiyatari hari habaye ibibazo igihe cyo kugenda kwa Dawidi agiye kugenda ahamagara Salomo aramubwira ngo ngiye kugenda nk'uko abandi bose bagenda aramubwira ngo runakangire nabi uramenye ntuzatuma ajya mwumva atari wowe mbese ukoresheje inkota yawe imubwira ibintu byinshi kuko yari azi ko Salomo ari uzasigara ku buyobozi Salomo atarabugeraho mukuru washaka kugira ngo yimike ashatse kugira ngo yimike Abiyatari nawe aba muri icyo kigare ni nko gukora kudeta Abiyatari rero yari ariho amakosa agomba nawe kumwicisha ariko ngo Salomo yibuka yuko yahekaga isanduka y'Uwiteka Imana kandi yibuka ko mu byababaje Dawidi nawe yabaga yababaye aramubwira ngo narindi bukwice ariko nago nyikwishe wari uri bupfuye umunsi ariko nago nyikwishe kuko nibutse imirimo y'Uwiteka wagiye ukora nibutse ko wahekaga isanduka y'Uwiteka kandi nibutse ko wabaranaga na Dawidi iyo ingabo zabaga zigeze ahantu urugamba ruhinamye iyo urugamba rwabaga rugiye gutera akababara nawe wababaranaga nawe ngo ndabyibutse rero ntago nyikwishe ahubwo hoshe igendere
twasomye undi mugabo wari umutunzi cyane yari afite igihe cyo gukora yari afite ubutunzi bumwemerera kuba yafasha umuntu yari afite ubutunzi bumwemerera kuba yagaburira umuntu yari afite ubutunzi bumwemerera kuba yagurira imodoka umuntu yari afite ubutunzi bumwemerera kuba yagurira imyenda umuntu ariko ngo hari umukene iruhande rwe witwa Lazaro icyo yari akeneye n'ibyo kurya ariko niyigera mu ibyo kurya ahubwo n'ubuvungukira bwavagaho ngaho niyemeraga yuko bwamugeraho ngo umuhaze Lazaro ngo yari ababaye cyane yasaba n'ubwo buvungukira ntabubone uko buhagije ntabubone uko bukwiriye Lazaro ngo akababara cyane kubera ko yari afite n'ibisebe yari afite n'imibereho idafatitse ariko uwo mukire yari araho ngaho igihe cyabo kiragera Lazaro arapfa na wa mukire aza amukurikiye umukire ngo hashize umwanya yumva umuriro wamwakiye arebye asanga Lazaro yibereye ahantu heza aho twasomye buri wese arahaza ariko aho nshaka kuvuga ni he ngo aramubwira ngo abwira buramu ngo wamba bari kohereza abantu bakajya kuburira abo tuvukana batanu nanjye naje kukuburira bariya bose baje kukuburira aramubwira ngo wamba bari ukabohereza bakaburira bagenzi banjye bavandimwe banjye batanu Aburahamu aramubwira ngo hoya bafite Mose n'abahanuzi bazabumvira aravuga ngo hoya mbabarira abo ngabo ntago babumvira aravuga ngo wenda umuntu aramutse azutse bamwumvira namwe niba umuntu aramutse azutse ari we mwakumvira sinzi aramubwira ngo hoya bafite Mose n'abahanuzi babumvire niba aramuka batabumviye niyo umuntu yazuka ntago bashobora kumwumvira Yesu nashimwe rero dufite ikibuga kinini dufite ahantu hanini ho gukorera imirimo dufite ahantu haturi imbere dufite ahantu haturi inyuma dufite ahantu haturi iburyo dufite haturi ibumoso ho gukorera imirimo kugira ngo Imana izayitwibukireho mu gihe kiri imbere ntazi na utazi Imana yambwiye ngo buri wese yishakire imirimo niba unayifite ukomerezeho niba utayifite ushaka imirimo Imana izakwibukiraho nawe hari igihe ugiye kuzageramo kigusaba kwibutsa Imana ibintu waba warakoze kigusaba kwibutsa Imana imirimo wakoze mbese icyo gihe nukigeramo wowe uzibutsa Imana iyihe mirimo ese wowe uzibutsa iki Imana nugera muri icyo gihe turi ku rugamba rutoroshye duturanye n'abaturanyi batandukanye aho ukora hari abantu batandukanye aho wiga hari abantu batandukanye mu murimo hari abantu batandukanye hari ikibuga kinini cyo gukoreraho imirimo Imana yazakwibukiraho mu gihe kiri imbere nkorera mu ruganda rw'inzoga nkora mu ruganda rw'inzoga kandi ndi umupasiteri nyiri murongo mu ruganda ni umupasiteri turimo turi abarokore batatu ariko mwumva ihurizo bampaye abantu baho bampaye amahurizo abiri iyo tugiye gutaha umuganda uzaba kwa gatandatu kwa gatanu waho batanga ikarito y'inzoga ni amarikeri dukora kandi njye sinemerewe gufata inzoga cyangwa se gutwara inzoga bakanyinyinga bati watubabariye izacu kazitu nkababwira ni nazanywe no kubigisha ngo muve mu byaha ntago nshobora ahubwo kubabwira ngo mubikomeremo nkababwira ni izanjye muzihore bakavuga ati wasi ntuzikoreho utange raporo yuko izawe tuzitwara nkababwira ni hoya bo bemerewe kunywa inzoga kuva mu gitondo kugeza nimugoroba twebwe tunywa amazi abarokore kubera ko hari uwo twakurikiye kandi hari icyo turimo guharanira bakabaha izo nzoga buri wa gatanu w'umuganda njyewe nkatahiraho na bagenzi banjye tugatahiraho noneho igihe kimwe turi muri pause dutaramye barambwira batariko pasiteri reka tukubaze ibintu bibiri bambaza ibintu bibiri kandi nanjye mbitekereza bambaza ikintu cya mbere barambwira batariko nk'ubu tugeze umunsi w'imperuka ku munsi w'imperuka pasiteri tugasanga kunywa inzoga bitari icyaha ko kuba ubu ngubu watureba ute mu maso ko kuba ngo twaranyweye kuva ku wa mbere kugeza kwa gatanu tukarangiza ukwezi tukarangiza imyaka wowe utarigeze usomaho na gatoya utaranahumuriwe na gatoya ko kuba ngo twareba na gute icyo kikava bakambwira icya kabiri bakambwira ati pasite nk'ubu turamutse tugeze ku munsi w'imeru tugasanga turi ku murongo umwe n'abantu bagikuzimu nawe urimo kandi mu ruganda baratubwiriza kandi twatahanaga inzoga wowe ukanga kuzitahana kandi twasomaga wowe ukanga gusomaho twajyana hari ahantu urimo kuvuga ngo iki muri twebwe bamiryo hurizo koko
nkahita ntekereza ariko nkahita ndushaho kuvuga ngo mwami Yesu shoboza gukiranuka haba abantu bareba naho batareba haba aho bishoboka naho bidashoboka ushoboze gukiranuka kugira ngo bino bintu bibiri bambwiye iki ngiki bahaye imbaraga cyo kuvuga ngo turamutse turimburana kitazamba imana yo mwijuru izabindi imana yo mwijuru izabindi narinje kukubwira ngo imana yambwiye ngo ishakira imirimo izakwambutsaho rukomeye mu gihe kiri imbere imana yo mwijuru yambwiye ngo nkubwire ngo ishakira imirimo uzibutse imana igihe uzaba ugezeho abandi batakwambuka imirimo ituma umuntu yambuka abandi batakwambuka imirimo ituma umuntu agera abandi batagera imirimo ituma ubaho mu buzima abandi batabaho imirimo imirimo twari gusoma n'izindi nkuru za Tabita ariko reka mvugire kuri ibi ngibi abi atari yatabawe kubw'imirimo uyu mukire yari afite umwanya wo gukora imirimo yari kuzibukirwaho ariko yananiwe kuyikora wowe uri mu ruhe ruhande cyangwa se uri ku kibuga wakoreraho imirimo bikaba byarakunaniye umuntu muririmbana abura umusanzu kandi wowe konti yuzuye amafaranga umuntu muririmbana abura inifomo kandi ufite ubushobozi umuntu musengana arabwirirwa akaburara kandi wowe ufite ubushobozi umuntu muturanye abura icyo kurya kandi wowe ufite ubushobozi umuntu mukorana ubona abuze yo kujya kwa muganga kandi wowe ufite ubushobozi nakubwiraga ngo kora imirimo izakwambutsa abandi batakwambuka mu gihe kiri imbere sinyizi nawe ntukizi ariko nikigera uzibutse imana imirimo Yesu nashimwe icyo gihe nikigera uzibutse imana imirimo tugiye gusenga niba hari umuntu wumva yafata umwanya wo kongera imirimo ahaguruke tubwire imana ngo turashaka ko udufasha muri iki gihe turimo tugakora imirimo izatwambutsa aho abandi batakwambuka niba hari umuntu wumva atakoraga imirimo yazibutse imana nahaguruke dufatanye gusenga niba hari n'undi wumva afite imirimo idashyitse nahaguruke dufatanye gusenga kandi mbashimiye yuko mwaneza amatwi mukemera ko tubana imana ibaho umugisha reka rero dusenge sabe n'ubundi mwarimu aza dusengere abantu bumva rwose bashaka gukora imirimo izabambutsaho rukomeye abantu bumva bari bafite imirimo itaza idashyitse itazabambutsa abandi batakwambuka bahaguruke dufatanye gusenga Yesu abaho umugisha mwana turagushimiye turi imbere yawe ari icyo ugomba kutwibukiraho imirimo myiza imirimo myiza Tabita ari icyo wamwibukiyeho n'abandi ari icyo bamwibukiyeho kuko yakoragira imirimo myiza natwe turifuza kugira imirimo myiza turifuza kugira imirimo myiza imirimo ishimwa n'abantu kandi ishimwa n'Imana imirimo ishimwa n'Imana tugashimwa n'ijuru tugashimwa n'ijuru mwami Imana yacu haleluya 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 mwami Imana yacu ngwino ukomeze tugirire neza muri iyi nzira ijya mu ijuru muri uru rugendo muri ubu buzima bwa buri munsi biradusaba kwera imbuto mu gihe gikwiye no mu gihe kidakwiye tuba dukomeza tuba imbere yawe dukomeza gushimwa nawe dukomeza kukunezeza mu byo dukora no mu byo tuvuga dukomeza kukunezeza tugenda uko ushaka tuvuga uko ushaka mwami Imana yacu komeza tugirire neza umukozi wawe umugirire neza umushoboze umuha imbaraga n'amavuta aho akuye uhongera ibindi byinshi kandi natwe twese iri jambo ribi ryacu dukomeze turigira iryacu kuko wadutumweho wadutumweho uku ni kuzuganira n'ubwoko bwawe uku ni kuzuganira natwe uku ni kuzuduhanurira natwe tukumva ko ari twebwe komeze tugirire neza bana natwe ni kubw'izina ryawe amen.